Gashira amasebene turirimbe. Reka tuvuge ngo dufitanye isiri na Yesu, yeye ametufanya kuwa jasiri, si ndio? Waambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi. Waambie wanaolia wakiteswa na watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Gwino. Hai, watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Janifanya tuzame
siri nayo zabura zabura za iwaza siri kwa mani nayo diki janifanya niwe jani burudisha kirukaruka hosana jani burudisha kirukaruka hosana jani burudisha kirukaruka hosana hosana binawe hosana binawe hosana binawe hosana binawe uko sawa Mana ya Ibrahimu, mana ya Isaka, mana ya Yakobo, tuzakwiringira n'urubyaro rwacu rwose. Mana ya Eliya ku musozi Karumeli, mana ya Ibrahimu, mana ya Isaka, mana ya Yakobo, tuzakwiringira. Reka nkumveho bukeya bukeya gusa rwacu rwose. Mana ya Eliya ku musozi Karumeli, mana ya Ibrahimu, mana ya Isaka, mana ya Yakobo, tuzakwiringira n'urubyaro rwacu rwose. Mana ya Eliya ku musozi Karumeli, mana ya Ibrahimu, mana ya Isaka, mana ya Yakobo, tuzakwiringira n'urubyaro rwacu rwose. Mana ya Eliya ku musozi Karumeli, mana ya Ibrahimu, mana ya Isaka, mana ya Yakobo, tuzakwiringira. Aiwe naibiwe naibi maniriho usibye wowe gusa, naibi maniriho usibye wowe, naibi maniriho usibye wowe gusa, naibi maniriho usibye wowe, naibi mana naibi maniriho usibye wowe gusa, naibi maniriho usibye wowe, It's
cyose n'ikinyoma cyuzuye gusa yego turimane isinimana izindi mana zose cyane isinimana izindi mana umva shyiramo biti yuzuye wa
Yes. Hallelujah. Bo y'icyongereza ivuga ngo nta wundi mugisha afite uretse wowe Mana yanje. Alarme yanjye iravuga ngo yafashe imigisha yose yishira muri Yesu irangiza iramuduha. Iyi ndirimbo iravuga ngo nta wundi mugisha afite uretse wowe Yesu. Uri amahoro yanje, uri ibyishimo byanje, uri ubutunzi bwanje, uri imbaraga zanje ncitse intege, kubaho kwanje. Amen. Hallelujah, hallelujah. No other blessing in my life but you, Jesus. You are my peace and joy, Father, free, shed and free, strong tower, my Savior and my salvation. You are my peace and joy, Father, praise and see, song tower, my Savior and my salvation. I have no other blessing in my life but you, Jesus. I have no other blessing
another blessing. I have no other blessing in my life but you, Jesus. Have another blessing. I have no other blessing in my life but you, Jesus. One more say, have another blessing. 1, 2. I have no other blessing in my life but you, Jesus. You are my peace and 1, 2. Peace and joy, Father, friendship and sheep, strong tower, my Savior and my salvation. You are, you are. Peace and joy, Father, friendship and sheep, strong tower, my Savior and my salvation. You have been my faith. You are. Peace and joy, Father, friendship and sheep, strong tower, Hallelujah. my Savior and my salvation. You are my peace and joy. Peace and joy, Father, friendship and sheep, strong tower, my Savior and my salvation. You are, you are. Peace and joy, Father, friendship and sheep, strong tower, my Savior and my salvation. Come na sua mwami. Hallelujah. Icyongereza se niyo muhamushaka. Ti muri hano ngo muzogume hano. Uko se mwumvishe ngo tundu. Arige umuntu atazanezerwa ariko ukazamva ngo ubuyengera bene hangana. Baraza mugenza ngo sari ubuyengera mubise. Munezerero Imana ba. Bwana sifiwe. Amen. Reka nyuzemo agafraze gato evangelike papa. Hari message Imana yampaye navuganyeho na apostle Teziryagiye twatwimivuga butumwa. Urubyiruko rwacu turakwiye ko message je Imana yarambwiye ngo umwuka naguha Yesu wo muri bene wanyu gusa. Isi irakwiye kwifata umwuka wiwanyu unyuze muri wowe kugira ngo isi yongere imenye Imana yiwanyu. Kubera ko batumva ururimi rwacu rw'ikinyarwanda. Niyo mpamvu Imana yampaye ino message ngo nyinyuze muri ibi bintu. Bwana asifiwe. Izi kinyamurenge ndazifite agashenga kararunze bene hariya. Gusa ndashaka kugira ngo nkebure n'abasore babahimba indirimbo. Titukaza tubarimite kubera ko ikinyamurenge ni cacu kandi turakizi kandi tuzopfa tukizi. Ariko hariya twatuje abakeneye no kumva amavuta y'inganje. Mukayanyuza mu Cyongereza abantu bakumva amavuta yo mu mizinga. Abantu bo mizinga ni tuzamura amaboko. Yego birakwiye ko tuzoza turimo peace and joy, Father, friendship and sheep, strong tower. Abantu bakavuga ngo saba abantu bavuye he? Bwana sifiwe. Amen. Joshua Amin ma asante. Tugiye kuri minimba y'Igiswahili ivuga ngo fata yes ntushye malupe buretse gushye malupe yes mukomera amashuno mucuranze mwamwe n'ibizuma yazanye uyu ngo wigawe aba muri Amerika ba hano yego tugiye kuri minimba ivuga ngo ulisema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo nami nitapumzisha. Ulisema
usumbuka na wenye kulemewa na mizigo nami nitapumzisha. Yesu mfalme wa amani, Yesu niwe upeaye amani, unatoa amani wakati ustahili kuipata. Yesu mfalme wa amani, Yesu mfalme wa amani, Yesu niwe upeaye amani, unatoa amani wakati ustahili kuipata. Yesu mfalme wa amani, Yesu mfalme wa amani, Yesu niwe upeaye amani, unatoa amani wakati ustahili kuipata. Yesu niwe upeaye amani. Unatoa amani wakati ustahili kuipata.
amani ukatuzahiri Bwana sifiwe. Hashimwe Imana yacu izirema impamvu y'amahoro tudafite impamvu y'amahoro. Umuntu azaba ingumba yamara agasirimba. Umuntu yoba imfubyi adafite fo na ruguru yamara akabona umwanya wo guhimbaza Imana. Hari ijambo pasiteri yambwiye, ijambo ngo Paulo na Sila bararimbye imyuru irafunguka, twebwe tuzaduhekera gusa. Ariko muzi ko Paulo yaririmbye azi ko ari shuwa yuko Yohana bamaze kumuca umutwe, ariko ayigira impamvu aravuga ngo nta mpamvu yombuza guhimbaza Imana. Yesu anatoa amani wakati atustahili kuipata. Umuntu adafite rezo nimwe ariko ukavuga ngo kubera kuri Imana reka nguhimbaze kubera naje ndi muwo yanyuzeho babaye hangiri bambe urukundo aranyura araniza ishoye imyenda yanjye nanjye ndi muwo yanyuzeho babaye
aranyogoshe amavuta y'igiciro cy'isi yavuze inguma zose we naje ndi mubo yanyuzeho babaye agirira benurukundo aranyogora arangiza yishuye imyenda yanjye yose naje ndi mubo yanyuzeho babaye agirira benurukundo aranyogora arangiza yishuye imyenda yanjye yose. Tuzamure Imana amaboko abantu banezerewe. Haleluya! Haleluya! Nuko ngiyamagara imbabazi ziwe ntanagira icyo mvuga ziramubera ziti ngwino usange ziti weyo ziti ngwino usange mutima nkunda cyane begikomanga sanganirwa izo mbabazi ze ziramubera begikomanga sanganirwa izo mbabazi ze ziramubera nuko ngihamagara imbabazi ziwe ziritaba ntaragira icyo mvuga ziramubera ziti ngwino usange mutima nkunda cyane ndakubabariye ziti weyo ziti ngwino usange mutima nkunda cyane ndakubabariye aranyitegereza urukundo ruramusaga ati enduwe aranyitegereza imbabazi ziramusaga ati
kigitangira muza makuru nibwo igitaramo kigitangira noneho cici ntumara amavuta yose data icara hariya abantu ntibatahe batarakumva abantu mukunda gutaha kare